ntiyagize igikundiro cyangwa se yubaka izina, ntiyavukiye mu bitaro cyangwa mu mavuriro meza, nta nubwo yigeze mu ishuri ngo ubwonko bwe bubone imyitozo. Ntiyaraye muri beriso cyangwa ku gitanda cyiza, nubwo yabaye umubaji nta ntebe nziza yagiraga. Ntiyabaye mu nzu nziza ariye cyangwa iyo gukodesha, ibyo byose turarikira nta na kimwe yagezeho. Nyamara yavutse nk'abandi bavukira amezi 9, yabaye urugero rwiza rw'ibihe by'iteka ryose, yabaye umuziranenge kugira ngo adukize urubanza. Uwitwa Yesu yavuzwe kera mu bahanuzi n'ibyanditswe, yabyirutse ari umunyamibabaro wamenyereye intimba, ntiyakunzwe n'ab'isi ariko arabakiza. Ntiyatunze imodoka, ntiyagenze muri lifuti, nyamara inshuti ze zose yabashaga kuzigeraho. Abarwayi arabakiza, abapfuye arabazura, ntabwo yigeze yinubira ku rugendo rumunaniza. Ibirenge bijyanye ubutumwa ntibyigeze birambirwa, impuhwe no kugira neza nibyo gusa byamurangaga. Yemeye gupfa ku musaraba, agakiza karaboneka. Ibirenge bijyanye ubutumwa ntibyigeze birambirwa, impuhwe no kugira neza nibyo gusa byamurangaga. Yemeye gupfa ku musaraba, agakiza karaboneka. Niwe mutambyi uruta bose, niwe gitambo kitagira inenge, uwifuzwa ibihe byose. Yarazutse tubona ubugingo, reka tumwiringire, reka tumwiringire, naho twapfa ntituzahera.